Sanje ko byabyibushe utya. Mama. Narabyibushe. Nyashi. Urazirebye zirebe. Ego. Ego. Umukobwa ra. Ese man. Meze neza. Nyakuri kanyiragaje. Nanjye banyitanga umugisha. Turutse he? Nurutse hariya hirya. Okay. Uragana he se man? Mo ndajya hariya sinzi ahantu ndi kujya ngiye kureba inshuti yanjye hariya. Okay. Uri mwiza kabisa. Kurusha se? Nanjye se urabibona ra? Nawe ndabona ni mwiza ariko uranshakaho iki se? Okay, nashakaga urukundo man. Uzabaze mwase nkunda nimba sigaze mu cyaro. Umukobwa ra. Akibona ute? Karame karame. Yego mwana. Urabizi kiri wanje? Ubu ku muhanda ibijumba birahendutse, ibihaza birahendutse. Ego. Ubu ntago twarya ibijumba se n'imboga. Arukungu bitanga babara. None se chéri. Ndaheruka kurya imboga. Ko ndaga imboga ndago ngizikunda. Ariko abagabo bamwize mbese ufite ubwo abagore buri kwihenurira ubwo uri kuvuga ngo imboga ngo zuwe. Uziko ntabwo uziko nabwira. Umva utwo tunyanga twatwuye Ahubwo muri iyi minsi ubona uri kuba mwiza cyane. Sinzi ukuntu biri kugenda kandi sinzi. Ubwo bigaragare ko wanzanye utangunzera. Bamwe nakuzanye ntako wari umeze guca. Cecekere. Ahubwo gira hino, gira hino. None se ubwo bimeze gute? Ni sawa. Uyu munsi rero kumva nshaka kurya ibirayi by'imbirike. Ego ibyo mbirike? Mba ndashaka kurya ibishimbo. Ndashaka kurya ibirayi biriho ibishimbo. Ejo nari ibishimbo. Ngeze muri kabari ndagwana barangubita. Hano niyo mpamvu hatunze. Kandi wewe chéri wanje. Iyo bakomye n'imbanga bakayica bakayikata. Ubwo se wari ukuja muri kabari ndasoni? Ese chéri nawe nibyo utangiye Nari nguhagishije aho kuja mu kabari ndasoni. Ahubwo si. Unziga ndakunda ahubwo wa mukobwa wacu ufite amakuru kabagaye. Ngo uko ndagura kureba kya gikobwa kiri hariya mbese ninde? Ninde uriya mukobwa? Sinzi twe tumenye ibyacu. Tujyane. Ahubwo uriya wa mukobwa. Magajuri na magajuri nawe Komera cyane, komera cyane papa. Komera ngo suhuza nyoko, suhuza nyoko. Yawe mama. Iki gikobwa cyanjye ko byabyibushe utya. Mama. Narabyibushe. Nyashi. Urazirebye zirebe. Ego. Ego mama. Nicara. Icara hamwe na nyoko ndaribi. Icara muhe gati ngo sitari kugushaka da. Cyarabyibushe uko ndabana. Nicara. Icara hamwe na nyoko ndaribi. Icara muhe gati ngo sitari kugushaka da. Cyarabyibushe uko ndareba. Reka reka. Nasi ko ndi kubona umeze neza ra. Meze neza cyane. Kametemba amagara umuntu. Amakuru yanyu ni meza. Haro. Mwabuze. Ubundi watwiteze. Zana amakezi yabiri umukobwa wanje wo mu mugi yaje. Uzi mu mugi? Zana amakazi yabiri umukobwa wanje mu mugi yaje bita amagaju. Sawa yihutisha. Ubwo wari uri koza ibyombo. Nje mama wawe urundi wareba. Mama ko wabyibushe se? Nawe nyashe zarazizanye. Ko yaragize yarangamye je narumye narumye narumye. Yabaye iki ko atabyibuka? Narumye dore yaragize yarangumbye narumye. Ajaga mu kabari akankuba kamukubita umutwe gukasana abantu bari kuzana. Ndari byo kubyira umwana mu ahubwo rata tumuganira ibindi. Mu mugi wari umeze ute? Meze neza nari nawe urabona ko byose bishoboka. Abasore bakoze akazi bakoze akazi. Ni abasore ntabwo cecetse. Abasore bagize akazi. Nawe nje mba nibereye mu businzi nasinze. Reka reka. Hano rubunyuko yaravunye urutugu araruvunya. Reka. Seko mbona ujagaraye ni ukubera iki? Nyuko yavunye urutugu araruvunya. Ahubwo urabyira umukobwa wawe n'ibindi n'ibyo atazi urabivuga. None se kumubwiza ukuri ni ikibazo? Ego none nje kuri kunyiyamaga ndamvuge ko bakumenye umutwe. Hano naraguye nje sirinde wangura. Hano ndawangura. Icyarutuje se. Je bitombe reka reka. Byifashe bite? Baza nyoko nanjye. Byifashe bite? Ngo yigeze mbeho buno abakobwa babandi yigize amashuga ndi wareba buno do narumye imivuko ndi wareba. Reka reka soko mbona yakunanuye. Ise yigize imbobo ise yigize imbobo. Kanjiri niho nakumva ndi nawe ntabwo uri mwiza papa sinzi impamvu pe. Kubera iki? Gana na nyoko muganire. Ko nshaka kuganira nawe. Ganira na Kanzire da mama wawe nawe nje ndagize. Karame. Meze neza. Eko. Nabonye ko nangomeye. Gihara kararuzaga. Umva ndi wareba isoko ibyo yigize. Nukura intambara ngaho. Turi gushwatagura urebe ziriya mikovu zose amusiganye ingovu dore mu mutwe ndebera hano hose. Hano yarahavuye. Rero kamba ngiye kureba inshuti zanjye hariya hirya ndaje mu kanya. Genda ubwo aho nagiye ndahazi ndahamwa. Twongeye guhura mana yanjye uyu si wa mukungu twahuye ari hepfo. Hari ikibazo se? Hari ikibazo dufitanye? Nari kugusobanukirwa neza pe. Ariko twanaganira nta kibazo. None siko cyagiye wanyamaganye kandi tuzanaganiye mwana ibintu birenze. Nshaka hajya ko tuganira cyane. Narindi nshaka ko dukundana. Nshaka ko dukundana. Tekereza neza. Naribi. Mu rugo ninde waburiye se ngonge kugusura mwana? Mu rugo? Tujyane mu rugo nibyo ushaka? Ya. Ya uri mwiza, uri neza. Ya. Byose mbese urabyujuje. Naribi. Nawe ndabona umeze neza pe. Ndabona umeze neza. Nizere ko wanyemereye ko dukundana. Sha nabyemeye pe. Ngomba. Ai. Urakoze. Urakoze kabisa. Ngiye. Okay, ntari. Tuzongera guhura cyangwa nze kukureba mu rugo nta kibazo. Nari. Sawa. Ubwo uriya mukobwa wawe ubundi kubona agarutse yambaye amapantaro nicaye hano nawe yicaye hano ntiwamenya ngo umugabo nti. Uzicwa n'imihepfo. Imihepfo ntimeze gute? Kuja mu kabari bakagukubita imbanga bakayisatura. Ese kuja mu kabari komere nambaraga nabi ubu sinambaye neza. Ubu ndi kugura umwenda nabikoti narabitaye nagize gute nakoze iki none bitangiye kundura cyane rero nyigurishe nyanywere. Ego ndanze wanywere umwenda nta umva. Ego komera mudugu. Ego komera. Komera mu ruguru mudugu. Mudugu cyane. Yicara. Tujya tuvuye hirya nuko tugeze hano tukaruha tukicara. Nari namba Kennedy nje ngiye mu rugo none ngiza mu rugo mbabone. Wende wegerane na mwegere mugire gake. Nzi ko fuhu ubusa gutekera hamwe ufite ikibazo. Ya nda kibazo. Cyo nari njya kubagezaho nuko ku munsi wo kuwa gatanu hari inama meya yatumije inama y'abaturage bose kandi ngo ndakubura wapi ni ukuzaza mu byitabiriye mwese umugore n'umugabo zayisiba na amande 30,000. Mayore ninde? Meya. Meya uramuzi? Umukuru w'indara. Ndara. Ngo byiraga ibyo biyoga by'urugo rurukungo ubwo bari kukubwira ngo meya w'akarere azaza nyine. Meya w'akarere ngo mwaye. Ushaje utaramara umwaka. Ugusaza ni ubusaza naho ni naho. Kanya ushaje ute. Kiraga itiritiri uri kwiruha. Urwagwa rwinji ni urwagwa. Kandi dore induga itanga n'amafaranga y'irondo. Ese umusaza nganje nakora irondo? Nese ugomba kuyaha abayikora nyine bagucungira umutekano. Umusaza? Ose uri umusaza ko ari wowe wishajishije. Ikiraga itiritiri. Ariko cyaranjajishije. Cyaragushajishije se kandi umugabo wawe wamubwira ngo tarata sheri none sajya bimeze. Mbaye ngarutse. Mana yanjye komera mudugu. Ngarutse wambaye bya bipataro. Nanga kumbigira umukobwa wagira ngo sinzi icyo yagukoreye. Nakomeza abo umukobwa se ndayo uri kuja gushaka mu kabari ndabwo inyuzwe. Ese umukobwa ni uwawe? Kuyomba we ko numva muri kuyomba. Ni mudugu. Umukobwa ni uwawe? None ko numva mwashakuje. Uyu mugore. Papa uranyibyaranye n'igiti. Papa agiye kunyihakana. Ndagiye nakwemera wambaye amapantaro ubwo hano twese ubwo turi abagabo batatu hano. Rega papa mu mujyi turi abasirimu. Puresi nuko niko. Turi abasirimu ntago nyine ntago twambara ibintu nyine. Hano turi mu cyaro turi mu mujyi. Uyu mugabo yataye umutwe turi kumwe n'umuyobozi. Uyu mukobwa yari yaragiye. Ndi kubona yarahungabanye nabibonye. Yarahungabanye. Ndetse umukobwa wawe amakuru. Ni meza yari yaragiye mu mujyi ubwo yari yaragiye. Tajyanyu. Niragaje. Niragaje. Kuri kundeba cyane. Ndi kubona pizza. Mudugudu igikorwa cyanjye ni cyiza ryashe. Uziko kikurusha ubwiza mwo. Ukunze mudugudu. Mbese mudugudu ni aka kagabo kamubyaye? Uyu mukobwa wawe. Umuge bamuhaye indamiro hano harishwa n'ibijumba uko karagongoranye none dore kize nanjye ari igisore. Je nawe ndi kwimagina ko aka kagabo ariko kabyaye igikorwa cyiza gusa. Kuza kureba ndakuyamyendekera umukobwa ejo utamusheshwe. Kuza kureba inama no kuza gutereta bihuriye. Umva si umugabo. Igikorwa kuza kureba abantu bo kuja mu nama no gutereta namagaje. Uzu ndebe ngugure icupa. Uzu ndebe ngugure icupa nimugoroba. Kiriya gikorwa cyawe cyiza ngomba kugitaha. Ubonye hano n'amaguru nayasobanye. Aya mudugudu bugiye. Nese ko numvise mudugudu yarari mu biki. Ngeje ngo ni inama ubwo ari kuvuga indara we akavuga ngo mbese indara bagosozaga ibishyimbo. Yego. Agira twataye umutwe ndo wareba. Ariko nawe uriya mudugudu ukatubwira imbere y'umwana wanje. Urumva? Umva si. None se waba bari kukubwira.